ubwibye umwuka wera amategeko agaragaza icyaha bityo agahishurira abantu ko bakeneye umukiza agakiza agashingira gusa ku buntu ntabwo ari ku mirimo ariko ubuntu ariko imbuto zako zigaragarira mu kwitondera amategeko y'Imana ibi rero bituma habaho iterambere rya Kristo bikanazana imibereho mishya ni igihamya cy'uko dukunda umucunguzi wacu kandi bikagira umumaro bagenzi bacu kumvira guturutse ku kwizera guhishura ubushobozi bwa Kristo guhindura imibereho kandi bukanashimangira ubuhamya bw'ubukristo urakoze agarukira aho ngaho ni ukuvuga yuko kwizera kwacu kw'abadivantisi gushingiye ku mategeko kugashingirwa mu kwizera kugashingirwa mu rukundo ni ukuvuga yuko ibyo byose bigomba gukora idisi bigomba kuba mu itorero ry'abadivantisi kandi nta kintu tugomba guhindura mu byakoze iki mu byanditswe ntabwo tugomba kuzamura leta ngira tubangamiye itorero ry'abadivantisi rirazwi ku isi hose n'amategeko yaryo niba ari igihe tubangamiye itorero ni ukuvuga yuko no muri leta tuba tubangamiye iki turakeka ko tubangamiye leta ntabwo gutinya mu budehe mu kino mu guca na guca apana ubuyobozi bumeze gutyo ntabwo buba bukenewe mu itorero ry'igihe ry'abadivantisi ni uguhagarara ku mategeko y'imana ukarwanya ikinyoma ukuri kukinjira mu gihe ukinjira mu itorero nicyo gituma habamo amavuga mu kanisa hakabamo kurengerana niba gicaci yenda niba umwana wanjye akoze amakosa yakoze ibintu bidashobotse ugasanga kumuryama hejuru ku kintu bibi ndi kumukingira ikibaba niba umugore wanjye akoze gutyo kumukingira ikibaba ni ukuvuga yuko mbanishe rwa rukundo mbanishe ni ukuvuga yuko iyo umuntu muhanuka mugenzi kuri kurengera amakosa ukamukebura ajyana kuri gahunda none bigatuma aba ari n'icyigisho n'iki yarangiye ni ukuvuga ngo abana bamutitangiza umwana ukora amakosa umubazanye wenda umugore adakoze iki ntasezeranye rero yaciye mu nzira zidakoze iki zitumvikane ugasanga ni ukuvuga ndi mwarimu ubere ngo none umwana wanjye ngo dukore gutya ngo dushobore kujya mu bintu bikomeye byoro ni ukuvuga yuko mba ndi umunyabinyoma mubi bari kwica gahunda y'abadivantisi n'amahame y'iki n'amahame y'itorero ni kwica na gahunda y'iki na gahunda y'imana ibyo ntibishobora kugufasha ni ukuvuga ko cyaje kuvuga ngo amategeko y'umuntu by'abadivantisi bizera bose bakangaye bakarere kuko abadivantisi ni benshi n'abicungura n'abasisi n'abadivantisi ariko tutora abadivantisi bose bakangaye bakarere abadivantisi bisobanuye abategereje sibyo ok tujye ku gice na none cya makumyabiri kugira ngo tuvuge ngo cyangwa ngo isaha batari kumwe kuko kugamba hejuru yahera hejuru nyine umutwe kuvanga isabato iminsi itandatu yo kurema irangiye umuhanzi w'ibyiza byose yaruhutse ku munsi wa karindwi maze ashyiraho isabato nk'urwibutso rw'irema ku nyo ku muntu yose itegeko rya kane ryo mu mategeko y'imana adahinduka risaba kubahiriza uwo munsi wa karindwi w'icyumweru ku munsi w'ikiruhuko wo kuramya no kwigisha mu buryo buhamanya n'inyigisho ya Yesu we mwami ku isabato isabato ni umunsi w'umushyikirano unejeje hagati yacu n'imana no hagati yacu na bagenzi bacu ni igishushanyo cyo gucungurwa kwacu muri kristo ikimenyetso cyo kwezwa kwacu ubuhamya bwo kumvira kwacu n'umusobanuro w'imibereho yacu y'ahazaza mu bwami bw'imana isabato ni ikimenyetso gihoraho cy'isezerano ry'iteka ryose hagati y'imana n'ubwoko bwayo kubahiriza icyo gihe kera unezerewe kuva ku mugoroba ukageza ku wundi kuva izuba rirenze ukageza kuri rindi rirenze ni ukwizihiza umurimo w'imana wo kurema no gucungura ni ukuvuga yuko igihe cy'imana yaremye adamu na eva bari mu edeni nawe yabahaye isabato ibahereza ko bagomba kuruhuka isabato
rero nukuvuga yuko isaba twari nawe kikimenyezo kiri hagati yacu n'iki n'Imana isaba twari ikimenyezo kiri hagati yacu n'Imana abo wajya ngo bahati iyo ni mategeko yayo yakoze iki yari yamaze kuvuga nukuvuga yuko hari abantu ku isi bamaze guhindura nko guhindura amategeko we ni ku bwabo si Imana agahindura ubwo umunsi ng'Imana ntizagahara kuruka ngo igihe cyo gukoze iki ni igihe cyo turimo nawe nukwibeshya nukuvuga yuko niwe ugomba gusitaragoringa gushaka inzira zose zabasha kukunesha ikibi wemere igihugu kikunesha igihugu kizakora iki kizakunesha isabato ni umunsi wera ugomba kubahirizwa no kuba yuko nta kandi kazi kagomba gukorwa ku munsi w'isabato atari akazi ko gukiza niba hari umuntu warwaye niba ari kumuheka wamugeza ku rukitaro ibyo yabyemerewe wakiza ibibazo ku isabato ariko gufata akazi kawe k'inyungu zawe ni ukuvuga yuko uba wishe itegeko rya kane ry'umuruzuki uba uririmbuye haba ku isi hose ugasanga abantu baravuze ati mbese babazaga ibibazo mbese nk'isaha itangiraga saa kumi n'ibiri ikongerakanya saa kumi n'ibiri kuko turi muri amerika ariko bari muri afurika none mbese ntabwo masaha bimeze gute washaka gucyangwa ubutumwa bw'iki ubutumwa bw'imana ubushatse kujya kurenga kujya biyonde ubushatse gupinga imana na nubwo wabibaza ngo umugore wayo ni nde ugeze hafi ugeze hafi nukuvuga yuko uko isi irembwe ifite rotation iyo rotation y'isi uko iri kubirimbuka icyo gihe cyo muri mucyano nicyo cyanyu nubwo aho muri niho hakugira igihe kigeze naho ugomba kugenzura igihe urakoze cyane ku gice cya 21 ariko ngo ubusonga bwa gikristo turi isonga ry'imana paragrafe ya mbere turi isonga ry'imana uwiteka yadushinze kugenzura igihe amahirwe ubushobozi ubutunzi n'ibintu byo mu isi n'ibituruka mu butaka dushinzwe kumenya imikoreshereze myiza yabyo twerekana ko tuzirikana ko ariyo mugenga wa byose igihe tuyikorera dukiranuka kuriyo ndetse kuri bagenzi bacu mu kuyigarurira icyacumi no kuyitura amaturo mu kwamamaza ubutumwa bwiza no mu kunganira no guteza imbere itorero ryayo ubusonga bwa gikristo mu buzima nibyo banze Imana yaduhaye kugira ngo dukurire mu rukundo no kudufasha kurwanya ubugugu no kwifuza kose igisonga cyiza cyishimira imigisha igera ku bandi biturutse ku gukiranuka kwacu urakoze cyane ni ukuvuga yuko turi igisonga by'iki turi ibisonga bya kristo nubwo niba turi ibisonga bya kristo imana igomba kuba ifite ubusonga bwayo tugomba gukora nk'uko adamu na eva yabahaye gukora igihe cyo bamaje gucumura muri edeni yaravuze ngo muzajya mukoze iki muzajya muruje tugomba gukora tukaruha tukaruhuka kugira ngo tubashe gukora ibyo kurya n'ibyo gukora iki n'ibyo gushaka ubusonga bw'iki bw'imana n'abamuzi b'imana icya cumi n'amatorero tuba tubisabwa tuba dusabwa gukora neza gukoresha imbaraga zacu no gufasha abandi bakoze ikintu batishoboye ni ukuvuga yuko iyo bigeze hano abadivandite bagiraga ikibazo aho bagiraga ikibazo ni hano nicyo gituma nkunda kwiga itorero ry'abadivandite niba ngiye kubigamba iyo umuntu adakora afite ikibazo cye ararwaye nangwa afite izindi mpamvu zihatuma adakora ni ukuvuga yuko mu badivandite bamubaraga ariko ari umupagani ku bantu batizera kandi baba ari abayobozi bakoze iki bari mu rwego rwo hejuru ni ukuvuga yuko ugasanga nk'aho pasiteri yari ari mu cyiciro ntakoraga na mwe ntakoraga ku bw'impamvu mu b'ishuri ngo uriya udaturaga amaturo na mwe ntatanga icyacumi ntabwo tumubara nk'umuti tugatuma abana nk'umukristo siko bimeze ni ukuvuga yuko niba nawe akoraga ntabwo atanga ituro nawe atanga iki atange icyacumi
niba mu nzi hari umuntu ukora gano kuvuga yuko n'ubwo bafata cyacu makatikanja babandi bakaziki bari mu nzu bagatanga iki bagatanga cyacu niba ntawe urimo kandi no kuvuga yuko nanga atize n'abavandiste ntabwo wakwinga umuntu nanga gukora iki umuhanga amaso ahubwo n'ubwo biri ko ibibazo by'abantu bikoze iki ibibazo by'abantu biratandukanye ariko iyo byageze aho ngaho ku bavandiste bageze ku by'ubusonga usanga abantu bamwe batinye kwinjira mu kanisa y'abavandiste cyangwa bagatinya kuvuguti njewe inyuma nzabishobora mamana kuja kunzikwe ubutaganyi nta nshingano nahaga nta nakoriki ntawe cyacu ntawe cy'abaturo kandi ari ubugende no kutishobora bikoze iki bitumye uyu muntu abatata b'ibintu no siko bimeze kuvuga yuko imana ishwitere kuri twebwe mu mutima ukaza gusenga imana ukaza imbere y'imana ukagira ikibazo cyawe hanyuma yandi mana niyibizi mubabaro rwawe kuko nuwamunda kuvuga ibintu bitandukanye cyacu utangaga amaturo kandi udafite ubwo bushobozi buvuga yuko imana yo ibifite umutima wawe ikibi ishaka ni umutima wawe nta kindi aho mugomba gukomera kandi mugakomeza n'abandi kandi abantu bazaba batinya kwinjira mu itorero ry'abadivantiste kuko hari imico ko bimeze reka tugere ku mutwe wa kangahe ku muntu kuri 22 ari kutugira ngo iki imyitwarire ya gikristo twahamagariwe kuba ubwoko bwera bufite intekerezo twahamagariwe kuba ubwoko bwera bufite intekerezo ibyiyumviro n'imyitwarire ifitanye isano n'amahame y'ijuru ibyiyumviro n'imyitwarire ifite isano n'iki y'ijuru n'amahame y'ijuru kugira ngo umwuka wera abashe gukuza muri twe imico y'umwami wacu tugomba gukurikiza urugero rwa Kristo tukareka inzira z'imirimo yacu bwite bityo kwera n'amagara mazima n'ibyishimo nibyo bizaranga imibereho yacu imirimo ya kamere suho turi ku imirimo yo gukorera imana cyangwa imirimo isanzwe nuko hari imirimo ya kamere ituma ibyo tutabona iki tutabona amahirwe yo kujya dukora iki tube twasabana tube twaba abantu ba Kristo bigatuma byazama ubuzima bwacu bwacu n'iki umubano wacu n'Imana no mu mirimo ya kamere hari n'imirimo yacu bwite ni ukuvuga yuko imirimo ya kamere niba hari umurimo wo kubona njye gusaba tutaje gukora na kwangira ngo njye gukora nimugoroba nawe dusatije kwa ku shift ya saa saba ni ukuvuga yuko ni kamere byakujyaga muri kamere yawe sikamere y'iki sikamere y'imana komezamo ni muri ubwo buryo rero ibyo twishimishamo bigomba kuba bihuje n'amahame yo mu rwego rwo hejuru ibyo tugomba kwishimishamo bigomba kuba bihamanye n'amahame yo hejuru y'imana atunganye kandi y'ubwiza bwa Kristo butagira inenge akaba atunganye twitaye ku mico itandukanye itandukanye tuzambara imyambaro irekuye ntabwo ari kwa pantaro nk'uko rekana instructure yacu nomba bifigire yacu ukambara ipantaro ukajya ngo wambaye gusa yoroheje izamini zose ugasanga bikoze iki bikoze isoni kandi tukanezezwa n'uko ubwiza nyakuri butabonerwa mu kwitaka inyuma tukamenya yuko kwambara bwa bundi ngo batubere uko dutewe kose kwambara minisitari ngo barebe ngo barebe niba ari amakwero niba ari iki ntabwo biriya bintu byerekana ubwiza bwawe kuko ubwiza bwawe buri ku mutima ahubwo yuko uboneka mu bugingo bwicishije bugufi kandi bufite amahoro buboneka mu bugingo bwicishije bugufi kandi bufite iki ufite amahoro tukagira uko warashyize mu mutekano byari ibyo kwitaka byo kwigira ngo isi ikurebe ukaba warabyikuyemo ukiyanga ni ukwiyanga none igihe cyo wiyanze ni ukuvuga yuko ugomba kugira amahoro mu mutima wawe mu rundi ruhande kuko imibiri yacu ari insengero z'umwuka wera tugomba kuwitaho umubiri wacu ni insengero z'umwuka wera tugomba gukora iki tugomba kuwitaho byaza byakunda tugakora imyitozo ngororamubiri sport injyana kamana wanjye ku tureningi n'ikiruhuko bihagije ikiruhuko gihagije kugira ngo tubashe kuruhuka ibitekerezo kuko itaruhutse bihagije ubwonko bwe bugomba kurwara kanseri tugomba kumenya imirire inoze
Mu buryo bushoboka amaze tukirinda indyo yanduye kuko ivugwa mu byanditswe isindisha inzoga itabi byo kurwaza kanseri z'ibihaha basanga byabamugara ugasangutanye guhuma kivuga inzigane ukoresha ibiyobyabwenge ugasababuze kontorore ngo basi ngimani bamare muramwe mu mabarire ngo nibutse ngo nabikoze wabikoze gute kandi wapanze gahunda n'imiti isinziriza n'imiti isinziriza wo kwitera kugira ngo ubashe kubona igitotsi kubera wabuze gukoresha ibyo byo gahunda kuko itagwa neza umubiri yacu ntabwo igwa neza imibiri yacu kuko uje no kuyoga tugomba nayo kuyirinda tugomba kuyirindira icyarimwe noneho tugakoresha ibyatera imibiri yacu n'intekerezo zacu kugarukira ubushake bwa Kristo we ushaka kutubona dufite amagara mazima tunezerewe kandi tumerewe neza mu mibiri yacu tugomba gukoresha ibintu byo kuduhereza amagara mazima kugira ngo ubuzima bwacu ubone uburyo bwo kugasabana nanjye na Kristo mbese niba urwaye ufite ikibazo wararwaye sibyo par exemple uwo musore uragiye ukoze ibintu bibi ibi ufashwe n'uburwayi ufashwe na sida sibyo uzashima Imana ni kukubaza uzashima Imana ari cyo utagaza SPS ni ugiye gukora ubusambanyi ntabwo ngo muri SPS ayo sexual transmitted diseases ntabwo ngomba gukora n'ikintu kimwe ukoze igihe cy'utarana hanyuma numara gufatwa muri iyo ngiyo ariko uza kumukanisa ngo basi ngo munsabire ngo ndarokotse kandi wanze kurinda ubuzima bwawe hakiri kare ngo nimumbatize ari yuko wamajije kurinda ubuzima bwawe hehe iri ahanze rero abasore mukanisa ibyo mukoraga turabizi abakobwa ibyo mukoraga turabizi byose uko ariko nshaka nagenda nkagufatira ahantu runaka nko kunywa inzoga nko gusambana nkakorera itorero ariko turababitse kuko turabazi kuvuga mu rwanda kandi cyo mugomba kumenya abasore bose iyo bagiye mu murangi ngo murandeba nicyo rwabo ni ukora buri kandi ukamenya boyfriend ibyo ngibyo ijambo ngo nicyo mukora fiyansari nyuma yo kora fiyansari mu bwira ababyeyi banyu ngo kubera ni fiyansi wanjye dushaka kujya gusaba iki tuzarushingana bebya girlfriend boyfriend ni ubusanzwe ngo bakoze iki ntutere mu rugo wamara kuza mu mukobwa w'abandi ukamureka wamara kumureka ugasaba umukobwa agize amastresi mu buzima bwe niba umukobwa agize amastresi mu buzima bwe uramuroze uramuzamaguye wowe umusore imana izabikubanira kuko abakobwa bose ni inzara zikoze iki zoje imana igomba kumubabarira kubera amarira ariko wowe umusore uzakora iki uzabikorera mpaka ushaje nicyo gituma uba ugomba gukora icyo gitambo gituma kubana abantu kandi ikindi mukamererwa abana niba bakoze ibyo ngibyo bari kuzambiki bari kuzambikorera umasaka simiki byose ababikora iyo ngiyo bari kugenda bari kugaragurana n'abasore muri ubu washa akabizana no kumasima akabizana n'akabyereka umugaragara n'umutango w'umutangana hano mwahita mumutera so tubitse amabanga menshi njyewe ugomba kumva ikintu kuri runaka nawe mbi ikintu ku mugore wanjye ugomba kugenza runaka rwose kandi ntibiba nyinshi sinakora iki sinakora rero nabona wasubiye kuri gahunda bavuga aho kayitse oke ntabwo nzabigamo kuko niba mbigamira byarenze ikintu biba byarenze kamwe abasore bakobwa mu gitondo ibyo kujya fiyansaze ni byo dukeneye dukeneye boyfriend na girlfriend kuko ni n'ubusamba yo mu gihe ngiyo ntabwo ntabwo yabazigaye nyuma kumuroga hejuru umute uje kundi ni icyaha kandi ikindi jambo igice mugomba kumenya niba umukobwa wa mbere w'uterese ukaramu kumukorera ibibi niba imana ntikora nk'umugore w'umugore wawe nawe wazasohoza ubundi icyo mugishe mukobwa niba imana ikubaraho nk'iki nk'umugore wawe nicyo gituma abakozi b'ibyo basore ntabwo azagira umugore umwe mu buzima bwe ntabwo azajya guhagarara azakomeza gukora iki kugenda aragendagenda yazakomeza kujya aragendagenda urukundo rero hanyuma kumuhinguke mu cyane bwabagambaga rero batewe kubaba ngo nabonye abagore benshi bagiye mu ijuru bameze nk'abapfakazi badafite abagabo kandi abagabo bakoze iki ku mubiri fizika niko bafite iki ko bafite abagabo dukomezemo tuje kuri 25 tuje kuri 23 ubukwe n'umuryango ubukwe n'umuryango ubukwe ni umuhango washyizweho n'Imana muri Edeni Yesu yahamije ko ari
ukubana n'iteka byose ukubana n'iteka byose ndabaga byo gutandukana na makosa ati hagati y'umugabo n'umugore hagati y'umugabo n'umugore si umugabo n'umugabo cyangwa si umugore n'umugore umubano urangwa n'umwuka urukundo umubano urangwa n'umwuka urukundo udafite inenge mu maso y'umukristo umuhango w'ubukwe ni isezerano rikorerwa umuntu agirana n'uwo yashakanye imbere y'imana ibyo ni isezerano rikorwaga n'abantu babiri imbere y'imana kandi ugomba gukorwa n'abahuje kwizera gusa ugomba gukorwa n'abahuje kwizera gusa ntabwo watugira ngo uyu musore hanze no gukorwa hanze ibyo ntitwabyemera kuko badushobora kuvuga ko uruhande rwawe ugatwara icyo ushobora gukora kuko ugakwitwa n'itegeko gusa urukundo gushima inshingano kubahana nibyo bigize umurunga w'ubumwe bw'abashakanye shyiramo gake yakoraga amagambo make urukundo gushima urukundo kandi ugashima no gushima no ugashimira inshingano z'umugabo kubahana nibyo bigize umurunga w'ubukwe bw'abashakanye nibwo bigize umurunga w'ubukwe bw'abakozi bw'abashakanye bikomera bikomora umuco ku rukundo bikomora umuco ku rukundo ubutungane n'ubushuti n'umushyikirano w'iteka uhuza Kristo n'itorero rye ku byerekeye gutandukana Yesu yigishije kandi yigishije undi yigishije ko Yesu yigishije ka undi aba asambanye keretse iyo uwa mbere apfuye kwibeshya uwa mbere apfuye uruko hasoma kwibeshya uti reka ntane n'aba mugore amaje kuba mubi kandi aba waramuzanye kugarira umwana kugarira abana babiri ngo abaye umugore ari yuko amaje kukugarira abana ni ukuvuga yuko ubwo wari ubusambanyi wari uburaya n'irari uretse uwo mugore apfuye cyangwa umugabo apfuye niho ugomba gukora iki urekana nawe niba ari kibi niba byemejije niba ashyize ukuguru mubane kugeza igihe cyazagira mu mwuka kuko iyo ubwo ni bwo musaraba bwawe buguha kwihangana buzaguhesha ikamba yego nubwo ubumwe bw'umuryango butagera ku ntego abashakanye bemerana muri Kristo nubwo ubumwe bw'umuryango butagera ku ntego kuko baba banagicanye bakanabiganirana hamwe ariko ubugera kuki abashakanye bemerana muri Kristo ariko abashakanye bemerana muri iki abashakanye bemerana muri Kristo uko biri kose bashobora kugira ubumwe bw'urukundo binyuze mu buyobozi bw'umwuka wera n'umurimo w'itorero Imana iha umuryango umugisha kandi ifuza ko abawugize bafashanya kugira ngo bagere ku rugero ushyitse ababyeyi bagomba kurera abana babo babatoza gukunda Imana no kuyubaha binyuze mu magambo no mu ngero bitaho kandi akamenya ibyo bakeneye kandi yifuza ko baba ingingo z'umubiri we ndetse bakaba mu muryango w'Imana kugwa mu kungwa mu bumwe bw'umuryango ni kimwe mu bimenyetso byihariye by'ubutumwa bwiza buheruka urakoze cyane ni ukuvuga yuko ubukwe cyangwa abashakanye ishyakane ryabo
kuba huguze bigomba guca mu ki mu buyobozi bw'itore mu kuvuga yuko niba bigenze kucyo hagomba kuba cyo bitagigenzura ntabwo ugomba gukorerwa mu kigunda ntabwo ugomba gukorera mu mazu ahantu hadakoze ikigondaje ni ukuvuga yuko niba umusore ukaza ugomba kuza ukuri n'umukobwa mu kiripotinga mu itorero kugira ngo urebe uburyo bwo bavuga isabato n'umukwe kuko ni ibintu bikoraga iki bigendanaga none bo mugakora iki mu kiripotinga ku kanisa mu kiripotinga ku kanisa ubukwe bwari bukabushira muri gahunda z'iki muri gahunda z'ikanisa waberaga muri kanisa naho waba ufite imiryango yanyu ni ukuvuga yuko igihe cy'uko imiryango ihabwaga amasaha abiri nangwa atatu bakidagadura bagakora ibyabo ariko porogaramu zari iki porogaramu yose ari itorero ni gushyira abadivanisiteri bameze ahubwo n'akandi matorero niko kameze ahubwo andi matorero nta n'ijambo ry'umuryango mugiragamo gutara abadivanisiteri nitwa abadivanisiteri dukora icyo dukora nk'abatabwirwa bagiramo ijambo abarokore bagiramo ijambo urumva umunyamuryango utavuga mu itorero rero abadivanisiteri twebwe dutangaga amasaha abiri amasaha atatu umuntu ukidagadura amagambo kandi bateguye ibyo gushimana n'iki byose bikajya muri gahunda ni ukuvuga yuko aho igenzura riri uhagana amahame y'itorero ni ukuvuga yuko ugiye ku nani ugiye ku mategeko nk'uko bivugwa niba uri umusore n'umukobwa mukibeshya murashingirwanye hanyuma ugasanga mugiye kubyara umwana ukwezi gusize nawe nabwo ameze bigasize mu kuvuga ngo murakoze ubusambanyi bwari kuvuga yuko hari umuhanzi ngo bimwe twose tuba tubize mu bitego bisaba ko tuzaja umuntu wabyaye mbere y'amezi icyenda gatari gashika icyo bamukorera kandi kumujyana mu bitego ni uko ujya kumusubiza hehe abakuru b'itorero mugomba kumenya n'abandi bose n'abadiyakoni n'abadiyakoni se mukabimenya icyo mugomba kukimenya mukagitira kugahura ni nk'umuntu akoze icyo ngicyo cyatse ndetse gutyo nawe ukora ikindi kikoze icyo cyo gusebya itorero inzira ni mubaki mu bitego bakajya kwiga niba n'umwaka niba n'amezi atandatu niba arangahe niba baramubatize niba baramukora iki itorero ryo gishaga rikamenya ngo tuzamukora guca na guca uri umusore uri umukobwa umusore ntaka gushuke ngo guca na guca mutari mwahagarara imbere y'imana ngo wabasezeranye niba ubona ko wasezeranye hanyuma mutahane muje muri gahunda zanyu z'iki zo kuba ku rugo rwanyu hanyuma muza mukabyara ugiye kandi niba nigakora iki n'imana ikabishingwa niba wishaga amategeko n'umudivanisi ukajya kubyara imbere y'igihe bitari byagenda ni ukuvuga iby'itegeko ry'abadivanisi ni ukukubatiza niko gushaka ubitegura no kumaze kurushaho ubitegura ni guca uko biba bikoze iki ni guca uko biba bimeze ngo ni igenzura riba riremereye abadiyakoni n'abadiyakonezi ni akazi kanyu mbere muri afurika warapimaga inda gupima inda tugatuma mu magada akamanza y'abacekingana akaza akabwira abakuru b'itorero na sante nta kibazo akoze iki nta kibazo afite asiga akazi gakomeye kigakomezamo ni guca byabaga rero hano kuvuga ngo ribati iki byose twebwe turagutegera ukaza kwitwa n'itegeko niko bindi bikoze iki niko bindi bimeze noneho ntabarambiye ntashonje murakoze ibintu bifite byinshi nari mfite n'uburezi no kujya mu burezi kwiga iby'uburezi twakoreshejwe muri kenya ubwo bwimbe amasaha agiye cyo kugira ngo wenda hari ibyo turaganiraho gake hano kugira ngo ncungure igihe iby'uburezi nzabyigisha ikindi gihe nciye kabiri aho tujya gusoma rino somo rya nyuma riri muri matayo y'ibice bitanu mirongo cumi na karindwi ndani kubasezera matayo ibice bitanu mirongo cumi na karindwi ariko tujya ngo iki mu mbyo yesu yaje mu gihe hari abantu bagambaga ngo tuzahanwa bitandukanyije n'aho turi ngo amategeko burya ngo leta yaragoroheje burya ngo ndakoze ibyo mu itorero tukamuhana wenda iyo turatubona ni ukujya mu koti tukagenda noneho leta ikavuga yuko cya kigero cyemewe gukora dusomere oke matayo igice cya gatanu mirongo cumi na karindwi baravuze ngo mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe sinaje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe sinaje kubikuraho sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza ahubwo naje gukora iki naje kubisohoza rero bantu b'imana ubutumwa bugomba bahaye naje mbwihereza ni ukugira ngo musugumire abandi mujye kubwigisha abandi none ni mubwigisha abandi aho muri nka mu biganiro muba muri kuko bateye ibiganiro hari abantu bageze mu makampani agatinya kuvuga ko ari umudivanisi ahubwo amagambo nk'ubwandi gambago n'ibihamya birahari uzakorwaho nawe
Oh, baby, I'm
sanete nijibi unyigishe kugira ngo mite mikiza ngirira kamaro mana mana ndatukamye ndasaba umbe hafi kugira ngo mbashe kubona ikinyuranyo kiri hagati nijiza ndetse nijibi unyigishe kugira ngo mite mikiza ngirira kamaro unyigishe kugira ngo mite mikiza ngirira kamaro unyigishe kugira ngo mite mikiza ngirira kamaro.